agatinze kazaza ni imana y'abarokore Yesu w'abarokore Yesu aratinda ariko kazaza nanjye nubwo uri kubona ntinze kukugeraho ariko ngiye kuza humura agiye kumva yumva umuro zaraje abanje kuzenguruka urugo ageze mu kinyi by'irembo aratangira singusabye ibishimbo singusabye ibirayi ngusabye ubuzima bwawe singusabye ibigori singusabye abana ngusabye ubuzima bwawe urumva imana ishimwe cyane kandi imana y'amahoro ihabwa icubahiro turasomye ijambo rivuga ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabareshera bakabeshera ibibi byinshi babahora izina ry'Uwiteka ako kanya muzamenye ko muri guhirwa Sribi Studio ni igisubizo cyawe bahanzi baririmbyi namwe makorali mwifuza gukoresha indirimbo zanyu muri studio ni mugane Sribi Studio tubakorere neza audio na video wifuza gukora live recording cyangwa semi live tugane tubigufashemo wowe ufite ubukwe ukabukeneye abagufatira amashusho n'amafoto yabyo neza ntugire impungenge gana Sribi Studio ibiciro byacu ntabwo bikanganye dukora mu mujyi wa Musanze ndetse no mu mujyi wa Gisoro muri Uganda akarusho kandi kubaririmbyi ushaka gukora indirimbo eshatu wongezwe ya kane ku buntu ukeneye ibindi bisobanuro hamagara 0788 9781 4 Sribi Studio ni igisubizo cyawe Yes nibyo gacho keshika komeye kuduhitamo hano kuri Gone Ike TV amarema nakomeza kubana namwe ngewe nitwa David nk'ibisanzwe ndabasuje hano se mwamuhereriye mwa muri mu Rwanda cyangwa hanze y'Urwanda mwumve ko mbasuje kandi ababwira ko bakunda bakunda cyane bivuye ku mutima bakunda cyane bivuye ku mutima sinakwica narine ngubwo buri guseka icyo ari n'ubwishyu kuri nibutse amushumari Okay, David mama zete. Nyine aka iyi ndorerwamo iri mu maso. Ah buriya nuhura n'umuntu umukunda. Ukamureba mu maso ukibonamo. Nukuri ako kanyu zahita useka. Bura nanjye nakonye imida. Ari, yengi gano turubuze kugikora. Cyangwa turagisoza twisekera. Urumva. None aka kajisho impamvu Imana yagashizemo. Yari ishatse gusobanura ko Imana ari urukundo. Impamvu yagashizemo Debriya umusore n'umugabo. Abapasiteri bankurikira ndabizi barankunda bakunda kunkurikira. Bazatubwira iki kintu. Iyo umukobwa n'umusore bagiye kubasezeranya. Hari gihe rimwe na rimwe pasiteri wabo ahita ashyiramo akantu ngo murebane. Iyo barebanye agatwenge gahita kaza. Bisobanura iki urukundo? Rero niyo uri gusangira n'umugabo wawe mugahuza ijisho muhita museka ako uwo mwanya harimo ki urukundo urumva rero nyine nanjye ndakubonye mpita nireba mu maso mpita menye icyo Yesu avuze ko tugomba gukundana mpita nseka cyangwa nibutse ngo yamishumari hajya nibutse ikamba ry'amahwa nibukana wa mushumari Ah, none chimye imana. Okay, imana ibaho umugisha ara. Ye, turakubwira wowe uri mu bibazo cyangwa se uri mu byishimo amenya ko ibintu byose imana yabyemeye. Itabyemeye ntibyakugira. Bivuze ngo tugomba kuba dushima imana, kuko abaturi mu byiza dushima imana, twaturi mu bibi dushima imana. Wabyeshima imana, wapfusheshima imana. Nuko. Wakoze ubukwe shima imana kandi n'utabukoze ubukwe bwa bupfuye shima imana. Buri kintu cyose cyangwa se buri situation yose urimo shima imana. Hari umuntu ejo bundi yambwiye akantu numva karamfashije David yarambwiye ngo n'umugabo yari afite umugore n'umwana noneho yagiye kumva yumva yari umuganga ngiye kumva yumva mu rugo iwe baramuhamagaye ngo umugore we yapfuye bamuhamagaye ngo umugore we yapfuye ajya gushingura agiye gushingura asanga akigerayo bagishyiramo nyine mumva ibyo indabonetse yumva telefoni irahamagaye bamuhamagaye baramubwira ngo hari umusore ukoze impanuka naze ari kwiruka ata umurambo w'umugore we ajya kureba wa wundi bagize gute bagonzi ageze ku bitaro hari ise w'uwo mugabo
wa muhungu bagonze aza ari gutonganya wa mugabo haramubwira ngo ariko akazi koze ibiki n'ibiki nyina aramutuka hari abantu bazira ubusa abantu bazize ubusa n'ukuri mwihangane Yesu azabahindisha zakababara noneho wa mugabo arangije ntago uwo yamututse atazi na iko byagenze aramutuka ibintu byinshi wa mugabo ahita musekera aramubwira ati bose wanje nta kibazo ndaza kugira gute kumukurikirana ati kandi byizera umwana wawe ntati nari bube ati nukuri hari ahantu narindi barampamagara mpita nza ndi kwiruka noneho wa mugabo arakomeza aramutuka wa muganga ahita mucaho ajya kuvura wa muhungu kandi yasize umugore bari kugira gute bari kumushingura ahise ajya kwita kuki kuri wa muhungu bagonze noneho wa mugabo aza kubaza undi muforomokazi aramaze ariko se kankubaze uriya ubundi ashinzwe iki nti numuganga numubazi biki n'ibiki none se buriya ni kuri abita ku barwaye nyaramubwira ati rero ntabwo uzi uriya mugabo uriya mugabo baramuhamagaye ngo umuntu akoze impanuka ahita tumugore we bari kumushingura ahita aza gutabara abantu nshatse kubabwira iki iyo urebye mu ijisho rya mugenzi wawe ukabona mu rukundo uba wumva urukundo ikintu cyose cyiza cyakubaho n'undi muntu byagira gute cyamubaho biba bishatse kuvuga iki niba uri mu bibazo niba uri mu gahinda niba uri kugira gute ntabwo bisobanure kutagira neza yego iki kibazo cyose waba urimo buriya David niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo nta gahinda k'agasirimu kabaho uzi impamvu nta gahinda k'agasirimu kahaba umuntu ajya gusenga akuzura umwuka agatitira agahinda kagahita gasohoka kakajya kunuza ku rugi noneho ubwo agahinda sikagiye agatangira agahanura nta gahinda afite muki mu mutwe noneho yava mu mwuka yaba asohotse buriya agahinda agatinyaga mu rusengero agahinda kagera mu rusengero agahinda gatinya mu rusengero yagera yabasohotse yabageze nko kwiremba agahinda kagahita kaza kari kwiruka ati uzi uko warunsize wa kandi twazanye kandi uzi ko tugiye kugenda kandi uzi ko rero uyu muganga nawe nubwo yaje ari kwiruka ariko yari afite agahinda asoje kuvura umuntu yorohewe ahita asubirayo arongaribuka ati se gahinda kuri kunsiga kandi tugomba kugenda batibuka umugore wawe yapfuye bivuze nk'iyo kugira umuntu neza agahinda gahita kagira gute kagenda ariko wasoza agahita avuga ati ariko ubundi nagira buriya muntu neza nirengagije iby'iwanjye nigeze ndabi mpamvu nkunda kuvugira ijambo ngo ntagahinda k'agasirimu kahaba ariko uduhinda twose dutinya Yesu nigeze guhereza umuntu inkweto n'ifite imiguru ebyiri mpa umuntu inkweto nabaga muri korari yabuze inkweto zo kwambara agasiba muri korari none nanjye muha inkweto urumva ndabi noneho nsigarana umuguru umwe akimara kuzijyana ndavuga ati reka njyana njya gusura umuntu mva y'urukweto rwagize gute rwakize kagahinda katariko nkawe uri kwishamambazwa ubu koko wari uri kubona ufite inkweto nyinshi agahinda ubwo sikamfashe ndavuga se kandi igira neza wumvaga ntakibazo uvuga numva nta kibazo mfite ndi kumva nyine nkoreye umugisha ariko agahinda kagezeho karaza kare ubu ugiye kwambara ibirenge mu gihe wari ufite utuguru tubiri ubu si nkawe koko noneho ndangije ndavuga nanjye koko agahinda kagutegera ahantu nyine kari kubona igisubizo cyawe kiri nanjye ndategereza imana yanjye koko nje kuzimwaka ibaza umuntu wahaye ukajya kumwaka ndavuga ati imana nje kuzimwaka cyangwa nzireke aho ngeze ndavuga tuwite ni wowe ubizi ubundi ni imana ibizi ibyatugirira umumaro ni Yesu ubizi ariko icyo nkundira imana utanga umuguru umwe imana ikaguha imiguru myinshi hanyuma ndagira ngo mbwire aba bantu waba uri mu gahinda waba uri mu bibazo gufasha cyangwa se kugira urukundo ni itegeko kuri umwe wese ube wapfishije ugire neza babe bakwambuye ugire neza ube wakoze impanuka ugire neza David hari igihe umuntu
arije umuntu abazi ko ari ufite agahinda karenza kandi ariko yazaka kubwira ka agahinda ufite warangiza ugahita uyamanika ariko kuntu uba wumva nawe uri butanga ubuhamya ukaje kumva ubuhamya bw'abantu kwafata no senge mfite we buhamya ugahita uvuga imana we nta buhamya ngira rero reka mbwira aba bantu waba uri mu nzu y'ikode waba wabuze nayo ukodesha inzu waba ufite ideni hari ufite agahinda karuta kawe rero tuzi imana n'ahatari inzira ni mukwaye ariko navuga ati nabuze amafaranga y'ikode kandi hari urara mu kiraro nkuta natekereza nje kivuga cyo kuvuga ati nzabona amafaranga y'ikode nzabona amafaranga y'ikode ni iki noneho kavuga ati wowe kavuga ngo uri mu kiraro muryamye mu kiraro kavuga ati reka ibuzima bwo kuba mu kiraro bite harundi kwa muganga urwaye kandi ntanagifite n'ugira ute numugemurira cyane ntambwa yakwikura naho ngaho wowe uri mu kiraro nubwo uri mu kiraro ariko uri kujya gutembera ukareba n'izuba aho rigi waba uri kwa muganga noneho ukahita utekereza kavuga ati atiye wa ndarwaye na unsura na ungemurira nimenyerwa n'ibitaro ariko ufite ikizere kuzakira harundi umaze kuvama iki umwuka rero agahinda ufite hari ufite karuta kawe niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ni mutuze naho atari inzira ni mukwayo izaje inzira icyo nkundira imana iyo uri mu mugambi w'imana niyo ugeze aho inzira zawe zirangirira kubwira ngo komeza naho ni mukwanje hanyuma twari turi kuvuga ibintu bijyanye n'urukundo imana iba umugisha yego dukomeze dushime imana kandi tunabwira abagenzi bacu ko tubakunda bakihari cyangwa se dushime abagenzi bacu tukiriho yego buryo umuntu yakugiriye neza ukakumushimira ukiriho nawe akihari kwako ni tuba twifuza ngo imana dutabura abanzi bacu bakihari natwe twibuke gushimira abantu batugiriye neza gizute bagihari nge ndashimira nge mukamanze nshimira abantu nanjye urashimira ariko kanguhereho mperaho njyewe mwabantu mwe ndigushimira David wangejeje kuri Gone Arike TV agatuma amenyana n'abantu yego ikindi ndigushimira ndigushimira imana ku muntu wamfashije kugura iyi telefone hanyuma uyu muntu wamfashije kuyigura nago ngiye namwibagiwe kabone niyo tutaba tuvugana ariko ngiye ndamuzirikana njyewe ndamushimiye imana imumpera umugisha nshimiye n'umuntu wanguriye agakweto urukweto rwa kadashi niko waje wambaye ntago ariko nanjye nambaye ngo mbese usigaye guhindura Reka nkubwire burahari ukuntu Imana ibigira igahita ivuga ati mwana wanjye wifuzaga kadashi imwe nkongereye indi kadashi kubera iki kubera imbaraga z'Imana sikuntu umuntu yavuzemo iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri ari kwica nzinu ku iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora ni ukuvuga ngo iby'Imana ishaka cyangwa ibyo igushakaho yego ubundi nkunda kubwira abantu nkababwira ngo kora icyo Imana igushakaho nawe izakora icyo uyishakaho ubundi Imana ni impanguye hanyuma nshimiye umuntu ndashimira umuntu wagize uruhare ko Aline aba uwo ari we nshimiye Imana sinzi ubu ndashimiye ko ndi kumva ari byinshi kandi tuzabashimira yego buri muntu wese wagize icyakora kuri Aline tubaye tumushime n'umuntu utekereza kuri Aline tubaye tumushime n'undi utekereza ko kugira inama Aline tubaye tumushime yego hari igihe abantu twibwira ko abantu tugomba gushimira gusa ari abantu batugiriye neza mu buryo bufatika ariko no mu buryo bw'ibitekerezo yego n'isengesho rirakora isengesho hari n'umuntu wagiye avuga ati Imana rinda Aline n'ukuri umuntu Imana izamumera umugendeho iyo umuntu wagize uruhare runini n'ukuri Anyira akuntu mbise nitekereza ngo ati nanjye ari nshimire nabona bwiye gushima abandi ntushyiremo ntago nari kukwibagirwa nabimenyereye inshuti mugisha niwe wareka kwisabira ariko abantu nyine ndavi nanjye ubundi kubwira abantu ngo bankunde nawe kwisaba ko abantu bagukunda mumbabarire mu nkunde ni ukuri aha rero nawe atangiye kwisaba ko abantu bagukunda oya ni ukuri ni bankunde yego ari reka tujye mu jambo ry'Imana twagira ngo tubanze tuganeze abantu bivuze te kugira neza ntabwo bigomba kuba uri muri situasiyo runaka cyangwa uri muri situasiyo nziza kugira neza situasiyo waba urimo wagira neza twagiye tubaha urugero
atushwa kuba muri ku muri situation mbi wena ugasanga umuntu akuvuga ati nge mfite inzu ndashaka kuyigurisha nabuze umukiriye ariko buke kwa ruta yigira udafite n'icyo gurisha cyane kandi uri mideni kandi ari mideni ayo uvuga ngo nge ndi mu ikode nibyo kujya sindi kubibona ako buke kwa rurwa uri mu bitano nibyo kudibyo byo kujya tabifite n'ukuri Na uri mu bitaro ushaka kuvuga ati nanye ndiho nta buvuzi mfite buhagije ako ubuke ka nabari kujya gupfa bari nabapfuye bari gupfa Nyarige nyamvuga ati ngavuga ati nabaye mu buzima bubi najya kumva ubuzima bw'undi muntu ndabwatisha Mana yarandengeye none nka kumva navuze ngo nta mafaranga mfite najya kwa undi muntu ngasanga none wakenye kondosha kuvuga ati subwo uramana usko waturinze umu papa yari umukire agafite agati umukozi ukunda gusenga agakunda gusenga agakunda gusenga imana iti nzakugirira neza imana iti nzakugirira neza no igihe kimwe arara mu masengesho araye mu masengesho bose baramaze ati sha waraye ndamubwira ngo naraye ni gusenga bose aramubwira ngo ariko ubundi igihe wasengeye iyo mana kitagusubiza ngubone wowe ubundi uzapfukize wamukoze yamusubiziye yamubwiye ngo bose ati karame inzira ibyawe byaciyemo nibyanye bigiye guca ayubwira ngo inzira ibyawe byaciyemo naho nibyanje bizaca ndagira ngo mbwira aba bantu mwebwe muri kumva ko ubuzima bwanyu bwarangiriye aho ngaho inzira ubw'abandi bwaciyemo nawe nibwo Imana izashaka inzira mu nzira ibihumbi ifite izabura akayira kamwe ikunyurizamo ibyawe asubuni icyo tubaka ari ukwizera nukuri icyo tubura ni ukwizera mu nzira ibyabo byaciyemo niyo nzira n'ibyanjye bizacamo ariko yari afite kugira gute kwizera bivuze ngo umuntu ukubona yarakize ukabona mbese ameze neza nta mafaranga ufite ntakwirate aho ibyo byaciye aho ngaho n'ibyawe nawe bigiye guca abantu mufite amafaranga mube muranguriza kubera ko inzira ibyanyu byaciyemo inzira waciye mujya muri Amerika inzira wagiye mujya Burundi ujya Tanzania ujya South Africa ahangaho hari nagiye guca niba waranyuze mu ndege menya ngo nanjye nzayinyuramo agatinze kazaza ni Imana y'abarokore Yesu w'abarokore Yesu aratinda ariko akazaza nanjye nubwo uri kubona ntinze kukugeraho ariko ngiye kuza humura yego ari naraje we naje umuntu uri bwiteguye kunyagira muri Amerika atere comment cyangwa nyandikire ariko abundi ari ine ikintu mbona abantu tubura ni ukwizera buriya twagize kwizera nta cyatunanira numva nta kinanira Imana ngo kwizera bi byonyine ngo bishobora kufite ufata ngo kwize ugafata umusozi ukawimura ukawukura ukariduka yego ari muri iminsi ni ijambo riri kugufasha ijambo riri kumfasha ni ijambo riri kuvuga ngo Imana igiye kudukura inyuma ibiri kutwirukankana Imana igiye kudukura inyuma ibintu biri kutwirukankana kudukura inyuma ibintu biri kutwirukankana kuvuga ngo inyuma yacu hari abantu bari kutwirukankana ariko Imana igiye kubadukura inyuma abantu bari kutwirukankaho ngiye ijambo ariko kugufasha muri iminsi yego turagira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana mu kanya gato yatubwira abantu ngo bagerageze bazamure kwizera niba dusoza kuzamura kwizera bicishe bugufi bakurikije ijambo ry'Imana ari nagiye kutugezaho ari ne n'umuhanuzi no muvuga butumwa no umukozi w'Imana byose ariko tutaragira mu iryo ijambo ry'Imana reka ntamutse agatangazo gatoya aka gatangazo karavuga ngo muntu uri kuhamagarwa n'umuntu utari Arine Arine nimero ye ni nimero iherwa na 21 ndeka nyivuge 0789 11 83 71 2 iyo niyo nimero ya Arine ari umuntu uri kukuvugisha atari iyo nimero uwo nguwo ntagare Arine birashoboka ko waramushatse ukamubura ariko wireka kugira ngo abandi bantu baze bitira Arine baze bakuvugishe umuntu uri kukuvugisha atari iyo nimero ntagare Arine nubwo wamubuze bikakubabaza cyangwa se ukamubuza ukitonganya
nikagira atagira ndi muntu uzaga kuvugisha akakubwira ko ari arine oya uwo ntagari arine twamaze kumenya ko barine bagize ute babaye benshi byibura mujye mu nabahamaga muvuganye na video call mureke ari barine koko mureke kumvijwe gusa cyane ari iki kintu rakivuga hiki iki kintu rero njewe ndi abantu baragushatse barakubura none batangiye kubona abandi barine barine rero ndagira ngo mbwire aba bantu njye nkoresha nimero imwe ani anariyo iba kuri muri mobile money 079 11 83 72 1 iyo nimero ibaruye ku mazina yanjye byukusenge arine undi muntu uzaguhamagaza nimero utazi nuzamwitaba cyangwa se uzohereza nimero ugasanga amazina yanjye atariho byukusenge arine yego uzayamwoherereze dore ko bari kuza ngo bakabaka amatike ngo arine ngo arine ngaraza ngabasengere mwasuza kuyabaha mukaza mugahamagara ati arine twara mu buzingo yawe twemereye amatike mutwampaye amatike nko naza kutureba oya arine niyo nimero kandi nani ubwo arine kuyangaze kugusenge ntaga bisaba kuyanga ko yeze umweze ati niko biri ngombwa oya ntaga ari ngombwa niba arine yakwemeye kare bibuze kugusengera akabona afite ticket yaza kukureba ndazi ariko mu gihe ntayo ntaga ari ngombwa wanasengera mu rugo ikagufasha mumbabarire abantu basi abantu bari barandakariye bazi kari njyewe iki kintu tuze kucyumva kimwe bongere bamanze bashishoje neza icyo kora abantu bohereje amafaranga baze gukurikira iyo nimero eh banu mwahaye mukavuga ngo mwahaye ticket arine ariko ngo ntiyaza kubasengera byibura wareba iyo nimero ugakurikirana umuntu wawe umushize no mu buyobozi nabwo bugakurikira umusikamo n'umutunzi cyane ukamutanga muri ribu ukamutanga he mu buyobozi bishinzwe ubyegereye ukamuheza iyo nimero yaguhamagaye bakamukurikirana amafaranga yawe ukagira ute ukayabona twe turabivuze hano ku mugaragaro nidusanga ari nubwo niwe uzafungwa ariko cyane n'ukuri pe turabivuze ntagira umuntu wanga koza kwita arine kuba ko abantu byagiye bigaragara ko bagushatse ariko ari ntawe warabuze David baranshatse abantu kandi abantu baranshaka pe barambura ariko nubwo bambuze kumbura hari bamwe bambuze ariko abandi bagira gute barambona hari nyine ubundi abantu bose bagushaka ntago ariko bakubona hari bamwe bakubura abandi bakakubona ni gutyo bimeze ntago nabuze ngo arine ngende nicare oya nubwo nabuze wowe warambuze ariko hari abandi bambuze hanyuma rero ndakwinginze ngo nturakare cyangwa se nube waranyanze ngo nuko wambuze ahubwo ngera unkunde ukomeze ugerageze sibyo nshuti zanjye yego urumva rero umuntu wagiye ukarakara arine ko wamubuze rimwe na rimwe ugahura n'abo bantu biyitire barine bakavuga ati twe turi arine nyaboneka tubabwize ukuri si ngombwa kohereza amatike yawe ngo arine aze kugusura uwo muntu uzari uko kuvugisha ntago azaba ari arine reba neza ko amafaranga yawe yabagiye mu buryo bwizewe ngo si arine ntuzayamuhe ni ukuri wowe nuvugana na arine ukamubwira ko agomba kuza kugusura azakoresha ubushoboka bwose abone itike akugereho ubone ko ari arine wakugize ute ubonye ko ari arine wakugezeho kandi nabwo nibidakunda arine azakubwira ati waje ukandeba waje ukandeba ntacyo bitwaye cyangwa se abandi bantu bumva bashaka kuza kunsura bazagera i Musanze batega imodoka igiye mu karere ka Burera cyanika uza shoferi cyangwa kumva yeri zamubwira ngo ndahagarara kuri ADPR ni nawe paruwase Butete aho ngaho niwo mu rugo uhageze ukabaza umuntu uwo ari we wese ukavuga ati nshaka ku mukobwa witwa Arine w'umunyamasengesho bahakurangira yego reka icyo tureke kukitindaho nitwonge kukigarukaho kuko cyakimaze kurambirana abantu bavuga ati Arine twaragushatse turakubura haboneka abo bandi barine rero tubaye tuvuze ko atari barine Arine ni uyu nguyu uri imbere yanyu ari reka twakire mu ijambo ry'Imana nagira ariko ngo dutange senga kuko ngiye ndaza kugaruka nyuma tuvuye mu ijambo ry'Imana yego murakoze kadusenge Mana mu izina rya Yesu Kristo turi imbere yawe muririmbye aravuze ngo uri Imana ikiranuka muri byose ubuntu ni nama utugira turagushimye kuko uri Imana turagushimye ko wemeye kwitwa Imana yacu izina ryawe rishimwe Imana ikora imirimo n'ibitangaza Imana izura abapfuye Imana igikiza abarwayi Imana ikura mu bumuga Imana itanga kubyara turagushimye kuko uri Imana
izina ryawe nirihabwe icubahiro iyi saa turi imbere yawe nyemerera ukomeze kuturwanirira ukomeze kutwimana mu maso y'abantu mu izina rya Yesu Kristo uyu mwanya tugiye kumva ijambo ryawe nyemerera umanukire ukorere mu ijambo Uwiteka nyagora ku ngoma Eliya n'abahanuzi ba Bali yaravuze ngo iwe utwikisha umuriro niyo mana natwe turavuze ngo wamamare muri iri jambo urumvira ijambo Uwiteka agira ibyo uhindura agira ibyo usenya hagira ibyo wubaka ku buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo komeza umure barengere cyane kandi ubashyigikire nanjye ngiye kurivuga ngo inumpagarareho ntabwo nsengeye ijambo ahubwo ndisengeye nukugira ngo mpagarare ku bitugu nasame wivugire kuko uri Imana y'amahoro uri Imana ijya yumva gusenga mu izina rya Yesu Kristo urakoze kugiye kubana natwe mu izina rya Yesu amen Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro tugiye gusoma ijambo riri muri Matayo 5 umurongo wa 11 aravuze ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora muzanezererwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere amen Imana ishimwe cyane kandi Imana y'amahoro ihabwe icubahiro tugiye kongera gusoma muri iri jambo turasanga Ezekiyeli turarisanga muri Ezekiyeli 30 umurongo wa 21 aravuze ngo mwana w'umuntu navunye ukuboko kwa farao umwami wa Egiputa kandi dore ntabwo kwapfutswe ngo gushirweho umuti ntikwashizweho igitambaro kugira ngo kubone imbaraga zo gukomeza inkota nicyo gituma umwami w'Uwiteka avuga ati dore nibasiriye farao umwami wa Egiputa nzamuvuna amaboko yombi uko nabanje kuvuna kumwe n'ugusigaye kugikomeye kandi inkota ye iri mu kuboko kwe nzayigusha hasi amena Imana ibahe umugisha iryo ni ijambo ry'Imana Imana ishimwe cyane kandi Imana y'amahoro ihabwe icubahiro turasomye ijambo rivuga ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakababeshera bakababeshera ibibi byinshi babahora izina ry'Uwiteka ako kanya muzamenye ko muri guhirwa hari igihe umuntu abona uri kujya gusenga hari igihe babona uri kujya gusenga bakagutuka hari igihe umugabo wawe abona uri kujya gusenga akagutuka hari ibintu byinshi tuzira bitewe no gusenga ariko ndagira ngo nkubwire ijambo nawe uzahirwa uzamenye ko uri guhirwa ubwo bazaba bari kugutuka ubwo bazaba bari kukubeshera ugiye gusenga ugiye gusambana ugiye gusenga ugiye mu ngozi z'ibibi shera ibyo byose uzishime uhereze Imana icubahiro kubera ko ingororano zawe mu ijuru zizaba ziri kwiyongera wowe urugo rwawe rwasenyutse ngo nukuri gusenga Imana humura haracyari ibyiringiro bibira rambwe ngo haracyari ibyiringiro ku igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka aravuga ngo kandi iyo gishibutse ntabwo gishibuka ari kimwe hari ibyo Imana ijya gushibukisha ku buzima bwacu Imana ibahe umugisha turongeye dusomye ijambo riratubwiye ngo mwana w'umuntu navunye ukuboko kwa farao ndetse nta muti nahashize kabiri nta gitambaro kiyapfutse nkazarwara igisebe gikire hari amaboko yaturwanyaga hepfo aratubwiye ngo ndetse nzavunagura amaboko yombi ya farao ngo nuko ari gusigaye kwari gufite imbaraga kwari gufasha inkota yo kukurwanya nako ngiye kukuvuna Imana ishimwe kuko igiye kutuvunagurira amaboko ya farao haleluya hari amaboko yakugenzaga hari zakugenzaga hari udusinda twari tukuriho two kukugambanira ndagira ngo nkubwire iri jambo Imana igiye kuvunagura amaboko y'aba farao Imana igiye kuyavunagura farao yari yarigize ikihebe ku banyegiputa yumvaga ko ibyo basaruye bagomba kubimuha yumvaga ko bagomba kuba abacakara hari abantu batugize abacakara
ndagira ngo nkubwire iki kintu hari abantu bakugize umucakara hari abantu bagize abana babacakara hari uburetwa turimo ariko ndagira ngo nkubwire ngo hari amaboko ari kudukoresha ubwo buretwa hari hari amaboko biratubwiye ngo ngiye kuvunagura ukuboko kabiri na gitambaro ndashira gatatu nta n'umuti ndashira ngo ndahita mwambura iyo nkota imana igiye kwambura abantu abanyabyubahiro ibyo bari bari kuturwanyisha hari igihe umuntu ashobora kunziza ubusa kubera kankuriye ariko ndagira ngo nkubwirire ijambo hari abadukuriye bari bari kutuziza ubusa imana igiye kuvunagura amaboko y'abafarawo haleluya Imani ishimwe birambwiye ngo nzakujya imbere ataringaniye maringanyize nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma ubwabyo nzabicagaguramo kabiri Imani ishimwe kubera ko izavunagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma ikabicagaguramo kabiri nagira ngo nkubwirire ijambo Yesaya 45 murongo wa kabiri navuga ngo nzakugenda imbere ataringaniye maringanyize nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri avuga ijambo rikomeye haravuga ngo nzakenyeruza abami haravuga ngo nzakenyeruza abami kugira ngo ngukenyeze itonde gatoya ntabwo izagukenyeza usanzwe ukenyeye ahubwo izakenyeruza abami kugira ngo ikenyeze udakenyeye nagira ngo nkubwire ngo wowe warucitse intege wowe wari uri kubona ko ubuzima bwawe buri kurangira ariko nagira ngo nkumvire ijambo haracyari ibyiringiro ku igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka aravuze ngo kandi iyo gishibutse haleluya Imana ishimwe haracyari ibyiringiro ku igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka kandi iyo gishibutse ntabwo gishibuka kiri cyonyine ahubwo hari uduhagi tuza tukihagukira handagira ngo nkubwire ngo nubwo ba ibintu byawe byose babishizemo inyatsi nubwo ibintu byawe byose babyarangiye ariko nagira ngo nkubwire ngo hari umuzi wasigaye hari umuzi batatemye uwo muzi niwe ugiye gushibuka igiti cyarangiza kigashibuka ibyawe bigiye gushibuka biratubwiye ngo hari amaboko yaraturi inyuma aya maboko niyo yatumaga tutagenda ngo byemere aya maboko niyo yatumaga dukora ibyo dukoze bigapfa ubusa aya maboko niyo yatumaga duhora ahantu hamwe hari uguhora wicaye ku ntebe imwe hari ukumara imyaka itanu wicaye ku ntebe imwe kandi iyo ntebe ushaka kuyiva ariko bikanga kubera ayo maboko yagutsikamiye ndagira ngo nkubwirire ijambo hari amaboko yagutsikamiye biratubwiye ngo ngiye kuza kuvunagura ngiye kuvuna ukuboko kwa farawo ngo ndetse nta muti ngiye kuhashira nta n'igitambaro ngo azarwara igisebe hanyuma igisebe ukuboko gukire ngo gukomeze gufata inkota ho yaravuze ngo ahubwo ngiye kuza kuvunagura n'ukuboko kwari gusigaye no kuvuga ngo Imana itanze promosiyo igiye kwambura abantu bari bari kudusikamira bitwaje amafaranga bitwaje ibyari byo byose hari amaboko Imana igiye kubambura izakenyeruza abami kugira ngo idukenyeze ravuze ngo nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri kugira ngo umenye ko ari njyewe Uwiteka Imana yavuganye nawe nawe ndagira ngo nkubwire ngo wa mukobwa we wowe uri kubona byarangiye ufishije ubukwe inshuro nyinshi wowe uri kubona ufite icyangiro urakundana n'umuntu ariko akagenda utazi uburyo agiye mwaba muri gupanga ibintu bikarangira gutyo ariko nagira ngo nkubwire ngo haracyari ibyiringiro ku igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka ravuze ngo kandi iyo gishibutse ntabwo gishibuka kiri cyonyine ahubwo gishibuka n'imizi nkubwire ngo hari iby'Imana ishibukishije ku buzima bwacu hari ibintu hari igiti cyari cyaratemwe hari amaboko yadutsikamiraga ariko nagira ngo nkubwirire ijambo ngo hari amaboko yari ari kugutsikamira hari amaboko yari ari kukurenganyiriza ubusa hari amaboko yari ari kukurwanya nta mpamvu nagira ngo nkubwire ngo Imana ije gukenyuruza abami kugira ngo ugire gute idukenyeze Imana ibahe umugisha cyane kandi Imana y'amahoro ikomeze kubagura Imana irakoze ubwo ivunaguye amaboko ya Farawo amen Amen. Amen. Imana ikomeze ivunagura amaboko ya Farawo. No biratubwiye ngo nta n'igitambaro. Nta gipfuko.
ahashize ngo umuntu aza ngufara bazarwara iki gisebe yongera afata inkota yo kuturwanya oya ahubwo aravuze ngo nza ikigeretse kuri suko kuboko gusa nzavuna ahubwo ngiye kuza kuvuna nukundi bishatse kuvuga umuntu ufite udafite amaboko ntago ashobora gufata icuma ngagiye kukurwanya uretse kukurwanisha umuntu ari kugutuka najya ngo mbwira abo bantu imana igiye kwaka imbaraga abantu bari bari kuturenganya bitwaje imbaraga zabo ukabona umuntu aje akubwiye ati ngari kuboneza icyondi cyo uzi icyondi cyo ari umuntu akubwiye ati uzi icyondi cyo bamusubiza ngo iki ndi ndukukureba ngo mwanga ravuze ngo icyo ntazi eh ariko nako ni sawa uri icyo ntazi yego tunje uranze uzi icyondi cyo uri icyo ntazi yewe akugana ni sa unzakenyuruza abami kugira ngo ngukenyeze ngo nzamenagura inzugi z'imiringa nibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri ari umuntu wansekeje arambwiye ati ngubaye ngo David imana ivuze ngizagutabara ugasanga umuntu uzi ataye ibihumbi 500 hasi kandi wari uyakeneye ayo mafaranga ubwo imana ibigutabaye cyangwa ubufasha amafaranga y'abandi uzise uzi neza karaye kandi ubizi neza pe wayamuha ariko David dushobora kuba turi kugendana gutya nagera imbere ugatoragura ibihumbi 10 kandi ubitoragura turi kumwe ariko ngahita mvuga ngo nayanjye kandi uri kugira gute uri kubesha none zega ngo bazari mane kubwiye ati nzagutabara uzuburyo izagutabara mu cyangwa ibizagutabara kishe none se ibonye na muntu maturanya no mukire ukeneye ibihumbi 500 kandi urabikeneye pe kubyo utanabibonye ubuzima bwahagarara bakari umukire mugenzi wawe ari kukabona nta buryo waya mwaka ngo bona nagiye kuya mwaka rayakwima ni muturanye wawe kubona rayataye kandi wahita wibwira ati ni amafaranga nari nkeneye natoragura umugore yigeze gusenga imana imana iramubwira ngo nzakugirira neza nzakugirira none akava gusenga akaza umugabo aramukubita yava gusenga umugabo akaza aramukubita igihe kimwe bari bari mu ikode arangije aramuta amaze kumuta wumva ukuntu imana ifite inzira nyinshi yacishamo ibyawe amaze kumuta wa mugore aragenda asubira gusenga mutana abana batanu amaze kumutana abana batanu imana akomeza gusenga imana ikamubwira ngo nzagira gute nzagutabara noneho wa mugore igihe kiragera imana iramubwira ngo ndagutabara saa 9 yamubwiye ngo ndagutabara saa 9 bamuhaye priyave bari kumubwira ngo urasohoka muri iyi nzu aya masaha naye wa mugore yagiye kumva yumva saa 6 za nijoro yumva urugero bari kurukomanga akinguye asanga n'umugabo we barahoberana barishimye navuga ati none se sheri uzanye amafaranga y'ikode ko bambiye ngo baransura muri inzu saa 9 ko bamaye priyave oya yaravuze ngo priyave imana yarambwiye ngo nzagutabara saa 9 kandi abantu bamwaye priyave nyirinzu umugabo za saa 6 za nijoro yibwira ko ari cyo gisubiza imana igize gute imuhaye noneho wa mugore aravuga ati none se sheri ati none se sheri uzanye amafaranga ko baduhaye priyave arangira aravuga ngo none se sheri ahubwo wowe ko naherutse usenga cyane ntabwo imana iragukubita avance cya David imana ibiduhaye avance muri bya biro birindwi ni ukuri imana ibiduhaye avance ibyo amafaranga ubwo ni miliyoni zirindwi shahara rero umwana kugira amafaranga yake ni ukubanza ubwa David ku mafaranga akomeza noneho wa mugore saa 8 za nijoro ziragera ubwo we n'umugabo si baryamye saa 9 imana iramukomanga ngo byuka amaze kubyuka imana iramubwira ngo genda ukingura urugi rwawe ariko usiga urwegetseho yagiye ko yaragiye arakingura saa 9 n'igice agiye kumva yumva umurozi aje nijoro mwabantu mwereka mbabwire ntabwo uzaba umugisha wawe uzaturuka kunda mugenza nk'uko wikunda ntabwo uzaba umugisha wawe uzagira gute uzaturuka saa 9 za nijoro n'igice wa mugore imana yamubwiye ngo ntihongere kuryama agiye kumva yumva umurozi araje abanje kuzenguruka urugo ageze mu kinyi by'irembo aratangira singusabye ibishimbo singusabye ibirayi ngusabye ubuzima bwawe singusabye ibigori singusabye abana ngusabye ubuzima bwawe urumva
ubwo nibyo yarari gucunagura singusabye ibishimbo singusabye ibigondo singusabye ubuzima bwawe singusabye umurima singusabye ibishimbo gusabye ubuzima bwawe nyina ari byari kuvuga kandi ubwo ari kubyinira hanze ntiyageze mu nzu ndagira ngo mbwire aba bantu imana abarozi babyinira inyuma y'igisubizo cyawe ntago babyinira ku mugambi w'imana amagambo bakuvuma ntiyatuma imana itagutabara ntirwatuma imana itagutabara kankubwire amagambo baza kugusenyera urugo ntibyatuma imana idakora imana izakomeza ikore noneho wa mugore arakomeza arabyira ati singusabye ibishimbo singusabye ibigori ngusabye ubuzima bwawe singusabye amasaka singusabye ngusabye ubuzima bwawe ubwo ari kubyinira he hanze ubuzima bw'umuntu buri mu nzu ndagira ngo mbwire aba bantu ubuzima bwacu burarinzwe burarinzwe ubuzima bwacu burinzwe n'amaboko adakangwa n'abarozi n'amaboko adakangwa na satani n'amaboko adakangwa na buri umwe wese ubuzima bwawe burarinzwe umugore aragenda ajya kuri rwa rogi nyine aratangira teneka ikibuno yari umugore ubyibushye nyine aratangira teneka ikibuno ati singusabye ibishimbo singusabye ibirayi ngusabye ubuzima bwawe singusabye umurima singusabye ngusabye ubuzima bwawe nyine ari kubyina agasirita kuki ku rugi kuri rwa rugi rukinguye ari gusirita iki ikibuno kubera ko afite ibiro byinshi abantu bafite ibiro byinshi tujye twifate ndabakomeje none harangije aba asirisa iki ikibuno kuri rwa rugi ruhita rukinguka naho wa mugore ari munsi y'urugi ahita kubita aho urugi ahita rufunga amaze kurufunga yatunguwe nuko uwo mugore yaje kumuroga yambaye ubusa yambaye ubusa buri buri ikindi cya kabiri cyamutunguye nuko uwo mugore ariwe mukire bari bafite muri iyo karitsiye abantu ikibazo nuko abantu baturoga nuko banaturusha iki amaboko noneho wa mugore ahita yatsa amatara imana yari yamubwiye ngo ntiyatse amatara ahita yatsa amatara amaze kwatsa amatara agiye kubona abona umugore yambaye ubusa ahita ahamagara umugabo sheri ngwino urebe imana yaca mu muyaga yaca no mu mwanzi wawe kugira ngo igutabare reka tukajya twanga n'abanzi bacu hari igihe baba bazanye ibisubizo byacu reka nkwereke Mordekayi na Hamani Hamani we yari azi ko agiye kumanika nde Mordekayi igiti cyamanitsweho Hamani nicyo cyari kumanikwaho nde Mordekayi ni ukuvuga ngo icyo abanzi bacu baducukurira badutanga ku kigwamo bivuze ngo ntitujye twanga abanzi bacu baducukura ibyo kuko ibyo byari igihe tubikuramo ibisubizo reba igihe reba byari gufata iminsi yo kuvuga ngo Mordekayi yagiye kujya gushaka igiti cyo kumanikaho Hamani byari binamuvuna we yaza kubyitekereza ntabwo byari gukunda ntabwo byari gukunda none Imana ikoresha nde umwanzi we yego mu gukoresha umwanzi wawe Imana izamuha n'amategeko humura kugwira kw'abanzi bawe burya reka nkubwire sinzi urusaku nibigaragaza ari benshi nukuri urusaku rw'ingagi cyangwa se umutontomo w'intare ntabwo ari kwiryana ubukana bwawe bushirira mu bukana nyine mukomoka umwanzi wawe uburozi bwe bushirira mu kwikarakaza Hamani burya arazi ko agiye kumanika nde Mordekayi ikintu kinatangaje muri icyo gitondo Imana irare ku bitugu by'abantu bagomba kutuvuganira ubushize twikije ijambo vuga ngo Imana iduhaye umuhesha uduhesha iki ibyacu Hamani yarajeje gusaba nde Mordekayi uyu mugore yarajeje kuroga nde umugore mugenzi we uri kumva ukuntu Imana izi kubikora Hamani yageze yasanga ijoro ryaraye ririga ku kibazo cyande cya Mordekayi iri joro Imana irariga ku kibazo cyawe iri joro Imana irari ibibazo dufite uwo muntu dukurikiye iracigaho Imana yige ku kibazo ufite nukuri Haiga nitwanga baturoga rige batuzanira ibisubizo eh cyane eh ariko umuntu aza kukora kwanga gusunikira mugakiza neza ariko ubuzima byo murozi mwange mwereka kwanga banzi wanyu noneho
asanga imana yaraye ku mwami agezeyo ngo aravuga ngo ariko bazana igitabo cy'ubucurabwenge aba bantu nibashaka bazarisome nesiteri gatandatu bazanye igitabo cy'ubucurabwenge ngo basanga handitswe ngo Mordekayi niwe waburiye umwami abagabo babiri b'inkone bari bagiye kwica nde umwami aswerisi ngo arangije ahita babaza ikibazo arababwira ngo mbese aho ngaho uwo Mordekayi hari ishimwe cyangwa icubahiro mwaba mwaramuhaye bageze baravuga ngo ntacu bamaze kuvuga ngo ntacu umwami ahita babaza ngo none ninde uri hanze asanga n'umwa nuje kumusaba ngo amumanike kandi reka nkubwire uko bari gutanga impapuro zivuga ngo uko bari kukwamamaza niko bazaguta niko izi impapuro bazasubira inyuma bari kuzisiba kandi Imana izabategeka ko bazisiba ngo arangije ngo aramubaza ngo ninde uri hanze ngo icyegera kigeze hanze gisanga ngo Mordekayi ni uri hanze ngo arangije aramubwira ngo niyinjire amaze kwinjira aramubwira ngo none se Mordekayi we tikarame umuntu umwami akunze kuba haba mugenzereza bate Mordekayi yari umugabo byibushwe w'igisore aba yifashe gutya ati ariko subundi aratekereza aravuga ati ariko subundi hari umuntu umwami yakunda kuba hanganje arebye asanga ntabo arangiza ahita avuga ati umuntu bakunda kuba ha bamuzanira umwenda bisobanura ikamba huko bakwambika ni Hamani wabivugaga winjiye mu nzu ni Hamani sore gatore wibeshye uvuga ngo ni Mordekayi ni Hamani ni Hamani arangiye aravuga ati hari umuntu umwami yakunda kuba nkanje ko ndikegera ati hari abantu batugambanira bitwaje imyanya barimo ariko nyemera nkubwira iki kintu Imana ntikangwa n'umwanya yicayemo ntabwo Imana ikangwa n'amaboko afite uko angana iza kugutabara idashingiye ku maboko ye dashingiye kuye kwa maboko ye hanjye aribwira ati hari umuntu umwami yakunda kuba nkanjye ahita avuga ati bazana ikamba bakarimwambika bamara kuzana ikamba bamara kurimwambika bagahita bazana indogobe umwami akunze kugendamo bakayimwicazamo bamara kuyimwicazamo bagahita bamutambagiza umurwa bavuga ngo dore uko bajaje abagenzi w'umwami akunze kugira gute kubaha ninge shahamani kubera ko yarari kubona ko ari we gisore yagira gute agiye kubibwira yaravuga ati ibyo byose uvuze nta na kimwe ngize gute ushize genda ubizana ubikorere Mordekayi aratungurwa Davire kamubwire yego batwemera batatwemera ariko Imana iyo akoresheje itegeko bakatwemera ndagira ngo nkubwire wowe ufite urubanza bazarukuburana atari uko bashaka gutsinda ariko bazaruburana barutsinde kubera iki Imana yategetse wabyumvise Hamani yagiye gukorera ibi byose Mordekayi atari uko abyishimiye ariko umwami yategetse hari ibyo banze gukora tubibasabye bagiye kubikora ku itegeko ry'Imana ngibyo nasabye abantu banga kubikora Imana ibategeke babikore bagiye kubikora ku itegeko babikore ku itegeko Mordekayi akavuga ati hama uzi ko nta n'urukweto nagiraga agahita umwami do noneho babikora Imana iri kubareba gutya bagiye kubikora Imana iri kubareba gutya umwami kubera ko yari amaze kumva ko impapuro zasohotse ko agiye kumanika nde Mordekayi yahagaze imbere ya Hamani amwambika hari ni ukuvuga ngo hari ibyo banze gukora tubibasabye bagiye kubikora tutabibasabye ahubwo ari itegeko ry'Imana igize gute ibi bakoresheje bivuze ngo Hamani Imana yategetse itegeko Hamani akora ibi byose abikoreye atari uko abikunze ahubwo ari uko abikoreye itegeko ry'iki ry'Imana niko byagenze komeze yabo umuntu wabyinye ati bishimbo noneho nyine aka impamvu aka kantu kaje nuko bimeze kimwe arangije abaravuze ati sheri
wa muroza aratungurwa aravuga ati se ko nari naramuroze ngo ntazasubirane n'umugabo we uwo sheri ni uwe agira ngo numucura ndagira ngo nkubwire ngo Imana igiye kukugarura ibyawe bari barajanye himinyago hari ivyacyo abantu batwaye ariko bagiye kubiga Imana igiye kubigarura batungurwe nuko byagarutse arangira avuga ati se yashatse undi mugore se sheri ndaje ariko yakumva ijwi akumva n'umugabo we nandi bavuga ngo ese niwe changa ntariwe asa nawe ariko yariwe ubwijuru ryari ritabawe amen arangije yibaza ibikuba bibaza ibimubayeho biramucanga cheri ngo ngwino aje asanga wa mugore yambaye iki ubusa angeje ngo tishyaka tenge hamubwira ati cheri mutize umwenda yari yaje yambaye ubusa nta kindi kintu n'umwanze wanjye oya yarawumuhaye yaragiye areba cace ndakigishwanze arakizana arakimuha wa mugore yamunyuragaho akavuga ngo ari kunuka ariko uwo munsi yamuteje umwenda arawambara arangije aramubwira mumbabarire abanzi bacu ntibatinya no gusaba amafuti imbabazi ariko reka mbabwize ukuri tuzababarika ari impamvu tuzabababarira arangije ngo mumbabarire ngo nakoze iki n'iki ngo ni runaka wantumye biki n'ibiki anye aravuga ati runaka ejo niwe wavuye hano na kanaka va hano none ninje wari ugeze ku mwanya Davi Imana nija gushira ku karubanda abanzi bawe bose izabashyiriraho kimwe izabateza ikintu kizatuma basubiranamo arangije avuga abo bakorana wa mugore atarazi aravuga ati abo ngabo ejo bundi narababonye ndabihorera ariko uyu munsi wari uyu nguyu niwe amaze imigende kubohoza se wari uri kumboza yigwa mumbabarire ntabwo nzongera n'ukuri arangira aravuga ati uwo mugabo aravuga ati hari ibyacu abantu babijyamo batarabiruhiye bakabifata nabi ariko ndagira ngo nkubwire ngo niba ikintu warakiruhiye gifate neza wa mugore arangije aravuga ngo mumbabarire nyine biki n'ibikiranye aramubwira ngo umaze iminsi ndi kukubohoza aravuga ati sheri uyu muntu arava hano ampaye miliyoni 80 Davi miliyoni 80 umugore ntazagira ntabyo kurya afite nta myenda agira bamuhaye priyave amadeni yenda kumwica inzara irenda kumwica miliyoni 80 80 kabisa aravuga ati njyewe nguciye miliyoni 80 abanzi bacu nibaza ntituzabagira impuhwe tuzategeke uwo munsi Imana izamukugabiza yabanze kugira gute kuguhereza ubutwari bwo gutegeka tuzategeke arangije umugabo aramubwira ati ariko sheri nawe usabye miliyoni 80 ni menshi wamusaba miliyoni 50 usikuno umugore yavusije yaravuze ngo sheri ubwo wari warantaye ndi kurara amajoro ubwo wari warantaye inzara yarankubitaga imbeho ikankubita ndi gupanga ndi gutekereza ikizi miliyoni 80 nzazikoresha narazibariye narazipangiye ati naka kandi nkimara kumubona mbese nzipangiye oya narazipangiye yahise avuga ati narazipangiye rero akoteyeho imibare yanjye hapfa ati narazipangiye nta mikino tangira nk'ubu narangije gupangira ibiro 7 byanjye by'amafaranga nuko bitaraza ariko nawe ubundi biri muri bisi warayapangiye narayapangiye mwana ni Imana nikubwira ngo nzaguhika uzatangira ugipangire Imana yigeze kumbwira ngo tangira wige kugendera mu nkweto ndende nkagenda ngatira abantu nyine naje no gusura umuntu nawe n'inkweto ndende nyine ngatangira nkiga kuzigira gute kuzigenderamo Imana nikubwira ikintu uzahita ugipangira bari ni biro 7 yarabipangiye ibiro 7 narapangiye nuko bitaraza ariko narabipangiye ariko yarayapangiye tukomeza upange nuko rose byarangiye uwo mugore wamuhaye wa mugore arangije aravuga ati sheri uzi imbeho yankubise waragiye sheri uzi ko maze igihe kirekire ntarya sheri uyu mugore yandoze icyangiro gituma abantu bose banyanga bapfa baragenda n'abari bamfitiye umumaro hari abacu batumye bagenda ariko Imana igiye kuvugurura arangije wa mugore arangiye aravuga ati nyine nabaha miliyoni 60 ariko mumbabarire umugore arangiye aravuga ati ozuzuze kuko narangije kugira gute kuzipangira
umugore ababeri bamba ati narazipangiye bagera miliyoni 80 aravuga ngo nizi 10 zishireho kuko narangije kugira gute kuzipangira umugore yigira igikenye narangira avuga ati niba atari miliyoni 70 nta zindi nashiraho nkoresha ushaka anyara avuga ati jeri ufashe umwanzuro nange ndawufashe tumenye ikintu dufatira abanzi bake myanzuro aravuga ati numba ufashe umwanzuro sheri uraje kunzanira mudugudu ahamagaza inama y'umurenge kandi agende yambaye ubusa cyangwa uraja kuma magariza mudugudu ahita remesha inama uyu mugore agende yambaye ubusa cyangwa nturajyayo umugabo ati ndajyayo ibaze niwe mukire muri karitsiye gusaba afite ariko yambaye ubusa imbere y'umugore n'umugabo ngo aje kubaroga uvugisha ukuri hatabaye imana twazaseba ariko kubereka imana birerambwe ngo ugushigamije w'umutima mana uzamurinda azaba amahoro murimbye aravuga ngo nta ntambara yantera ubwoba iyarinze kidiyoni zandinda kankubwire intambara zose uri guhura nazo wigira ubwoba iyarinze iyandinze iyarinze runaka nawe zagira gute izakurinda wa mugore kandi aramubwira ngo miliyoni uramutse umpaye miliyoni 70 ndamutse nzemeye byaba bipfuye imipango yabipfuye sheri urajya kunzanira mudugudu cyangwa nturajyayo umugore ati umugabo ati ndajyayo yumvise hajemo mudugudu n'inama kandi yambaye ubusa nta kibazo ndashyiraho n'izo cumi yabikoze atabishaka ariko agira gute arabikora hari ibyo bagiye gukora batabishaka ariko bakagira gute bakabikora hari ibyo bagiye gukora hari uko bagiye kukuburanira hari uko bagiye kukuvuganira hari ubwo bagiye kugukunda batabishaka ariko bagire gute bagukunde kuko niko bimeze bagiye kugukunda batabishaka ariko bagukunde kuko nikigiye kibitegeka igiye cyo gutegeka cyawe cyageze tegeka wa mugore arangiye aravuga ati nta kibazo nazimuha arangije aho ati nari narazipangiye napangiye shaka nari narazipangiye noneho wa mugore arangiye aravuga ati okay miliyoni 80 wazemeye nazemeye ngamereza ikanzu yanjye davi imana nigutiza gutegeka kamubwiza ukuri uzategeke niba ashaka bazavuge ngo uri kwiyemera niba ashaka bazavuge ngo uri kwirarira ariko utegeke ariko ubundi reka tubanze tubaze abantu badukurikiye n'Imana yaduhaye isezerano ubu ni isezerano ryacu rizaca he isezerano ryacu mu bantu Imana sizakuri isezerano ryacu rikure mu kirere rikubite hasi cyangwa izakoresha Rine ikoresha Davide ikoresha wowe ikoresha n'undi kugira ngo amasezerano yacu agire ute asohore si Imana ko yambwiye ngo ngizampa Kadashi umuntu se yayinguriye sinayambaye none se hari ubwo yavuye mu ijuru ahubwo ibyacu birambwiye ngo iki Yesaya 45 niwe avuze ngo nzakenyeruza abami ni ukuvuga ngo ibyacu barabikenyeye bagomba kubikenyerwa bivuze ngo imana izakoresha beza n'ababi ariko ubuzima bwawe bugira ute bukomeze wa mugore anya aravuga ati ngo ahamereze ikanzu yanjye igende saa moya zari zageze z'amanywa aravuga ati rero none se ubwo urumva wa mumbabariye bigeze gute ubu uri kumva ndagenda mu mwana aravuga ati mva hari amarobe agura make 500 aravuga ati iyo kanzu nayitangiye 50,000 urabima ntubima kuko ikanzu wambaye ntago nayambara aravuga ati ikanzu wambaye ntago nakongera kuyambara 50,000 urabima cyangwa ntubima yari gukora iki kuyatanga aravuga ati nta kibazo ndayaguha ati oke nta kibazo wagenda akigera ku muryango ati mugaruke hari utundi tuntu nari nibagiwe ubwo Imana yarimwongoreye amubwira ngo mbese kubaye ikipfu uyu mugore niye mpamvu ikwemeje ko azagaruka kuyabaho nta n'ikimenyetso wamufashe kamera se wa mugore atumva si ugusinya wapi ahubwo ugiye kubwira umugabo wanjye ugiye kumuha urufunguzo agende mu cumbi wawe azana impapuro z'ubutaka uzazivana hano ari uko umpaye amafaranga yanjye
wa mugore kubera ko nyine bari bamufashe kandi amasaha yari yagiye aragenda yohereza umugabo mu rufunguzo aragenda zana impapuro zinzuye nyine ntuza ye zose imitereza wa mugore ababona ubugenda wa mugore araza kuyamuha aragenda gura inzu nziza arambara abana bariga n'abana arabambika anashenga na business mbese ngiye abanashinze business hari ibyo twapangiye sinzi impamvu bashaka kubigabanya hari napangiye ibiro birindwi ibiro birindwi ngiye narabipangiye napangiyemo ibiro bibiri ko nzabifashisha abantu ibiro bingaye none ubu ngubu muroze ngagushaka kurogarine ibyo biro birindwi bitaraboneka ntago byaho hari n'igihe wowe uri kundoga wowe uri kungambanira hari igihe ibyo biro birindwi ari wowe byavamo none umunaye arifashe ngo yanzarine wowe uri kunyanga ha itonde ibiro birindwi bitakuvamo Imana iri gukoresha abanzi bacu Mordekayi yakoresheje umwanzi reka nkubwire iyo Hamani baza kumubaza ngo none uragira ngo tugukorere iki ntabwo yari kuvuga ngo munyambike ikamba wapi nta nubwo yari kuvuga ngo mukire ku ndogobe wapi ntabwo yari ibyo byose ntabwo yari kuvuga ahubwo Hamani kubera ko ari we waruzi ibisirimo niwe agiye kuvuga ngo bamushyira Nukuva ngo Mordekayi baza kumubaza ati none se Mordekayi ko nagukunze nari kugukorera iki ntago yakumenya kuvuga ibyo byose iyo bamubaza ntagaruko yamukunze ahubwo yaramuburiye nkuko naza nkakubwira ngo runaka na runaka bagiye kukwica okay ndakuburiye kandi koko ibimenyetso bigasanga ko bari bagiye kugira gute kukwica hanyuma aramuburira bageze aho barabyandika ko Mordekayi yaburiye umwami ko bari bagiye kumwica kandi koko bikaba byemejwe iyo rero uwo Mordekayi yicaraga ku irembo akareba binjira n'abasohoka ntabwo yarazi ibisirimo ahubwo yakoresheje umwanzi we uwari kumumanika niwe wamutambagije umurwa ndagira ngo mbwire aba bantu abo bari kukugambanira abo bari kukuvugura abo bari kwandikira impapuro mpimbano nibo bagiye kukuvuga neza turagushimiye Aline kubwo ijambo ryiza utugejejeho no kuri aya magambo tuvuze ya Mordekayi ndetse na Haman n'ibyo umugore Mordekayi nta muntu utazi inkuru ye Imana yakoresheje umwanzi kugira ngo imutabare abanzi bacaga nabo bazi ibyiza abanzi bacu bayikurura akavuga ati buriya Aline yambaye aka gakanzu kamubera nuko Aline uyu musore yamubera nibo bazi ibyiza Aline akoreye ubukwa ahantu muri jaride niyo yamubera cyane tia Aline imagiye muri imodoka yakoze ubukwe niyo yaba nziza bakagenda baduhitiramo ariko nkungangu bajije ati ari bawumva ubukwe bwabo zabumeze bute namenya nzabukorera hese tuvuga ati numva nagenda ngo bakiwacu akantu kagahema nga kupitaho n'ubushera mubone tugatekirirayebirabaye ariko buriya abantu buri umwanzi wawe yaze tubona twagenda tugashaka imodoka tukayikora iki n'iki bone tukagenda tumeze neza cyane Imana ikoresha abanzi bacu bivuze ngo ntabwo tugomba kwanga abanzi bacu n'ukuri kuko nibo baje bahetse iki ibisubizo byacu bivuze ngo ntabwo tugomba kureba n'abanzi bacu kandi ntabwo twagombye kwiganyira nuko abanzi bari kuza kuko nawe tuzaniye iki ibisubizo ubundi umuntu mwere yabwirije aravuga ngo igikapu umwanzi wawe aguhekeshe akizi ko kirakuca umugongo ariko nico kigiye kukuvamo igisubizo cawe bivuze ngo abanzi bacu nibaze batwigaragazeho batuzane ibisubizo byacu hari igihe umuntu ashaka kuguhiga nko mu mujyi wa Musanze kavuga kagwika kagita akugwika kimukira muri Kigali kandi we ntago kuzatekereza kwimukira muri Kigali ariko kubwi bigatuma ufata uwo mwanzu ukajya muri Kigali kandi ukagira umugisha cyane hari n'igihe wenda reka mbivuge nko ku bantu dukora akazi anige uburi nko mu kazi nyine ugakora akazi ukumva ukavuyeho nta kandi kazi wabona ako kazi ugasanga kagwemba nk'ibihumbi ijana na mirongo itanu ukavuga ati mana mvuye kuri aka kazi nta kandi kazi nabona ibintu by'akazi byaragize umwanzi akaza akakugambanira n'Imana ikemera kuva kuri ako kazi Imana ikabyemera rwose ijana na mirongo itanu ryawe bavuga ngo ntagushaka kuva kuri ako kazi Imana ikemera ko ako kazi ukavaho ikabyemera pe ukakavaho nawe ukavuga ati birarangiye ibyanjye wagira hanze ukongera ukitekereza ukavuga ati uburyo ko ni umuntu muzima tikajya gushaka akazi karuta karishye wa muntu akugambane kwe ngo uve kuri ako kazi kuko ntiwari kuzabyitekereza ngo ugasezere
ngujye ushaka kandi kazi waseza ko kazi ukahita ujya ku kandi kazi keza kavuga tapo byakoze nakavaho cyane erega imana izi byo yibwira kutugirira ee si biba ahubwo ni byiza eh uyu mutekereza nkubwo harije akazi kaduhumisha tukumva ko nta kandi kazi twabona umuntu yanatugambanira tukumva ko natugambana byose biba byagize none natwe tukajyaho tukirwanirira niba umuntu akugambaniye ngo kuva ku kazi Imani kabyemera menye kare impamvu Imani byemera. Eh hari impamvu. Eh? Hari. Menye kare impamvu yemeye kuva kwa kukaza. Ni gihe. Igeze ikibazo igiye gukemura ikindi. Cyane. Ari twagushimiye cyane tureka dutange nimero yawe. Tuzongera tugutumira ubutaharire n'umuhanuzi w'Imana. Umukozi w'Imana. Yego. Umuvuga butumwa. Yego. Imana kugira neza muri iminsi. Rero nkiye gusaba abantu nubone no ngiye kutanga rya tangazo. Uwo taryumvise kare cyangwa se ngo risobanukirwe neza. Aline ni mirage kuduhaniwe Aline uzagwamagaza indi nimero itari nyiyagiye kutubwira ntaga zaba ari Aline Aline no yungu ikabona nubwo bawara mubuze bikakubabaza komeza wihangane uzamubona ni waramubuze uzamubona ihangane kandi no kwizera kurarema kuko waramenya Aline ukiza mu jambo avuze cyangwa se mu magambo agiye avuga ukiza kibana akoramo igitangaza mpane zabikora yego ari nimero yawe ah ni 079 11 83 72 1 iyo niyo nimero ya Aline indi nimero zaguhamagara ntagaza buri Aline okay bantu muri koreza amatike ngari naza kubasura oh ya singombwa koreza amatike singombwa koreza tike Aline nago wagahunda azaza siko bimeza Aline ndakubeshye oya bibwirira ariko bibwirira yewe nyine niba nkwemereye njewe nzizana si ngombwa ko umatike erega David urugero niba wenda tuvuze ngo ngiye kuza kukureba sibyo nanaza urugero nkinge ubwanje avuga ati ngiye kwa ku umuntu ibikeni nimvyo mvuye ndagusubiza sibyo se sibyabaho byabaho ariko pana kuvuga ngo mpitikenze oya ubwiye niki kararine ndagira ngo aba bantu bumve iki kintu uje ubanze ushishoze neza kandi amazina yange nitwa byukusenge Aline hanyuma ibirenze ibyo Imana iduhana umugisha rero impamvu tuvuze iki kintu nimwumve ko ari ikintu gipfuye kuza gutyo ni ikintu tuvuze bitewe n'impamvu mubyumve neza na impamvu tutagiye gusobanura nyinshi ni ikintu tuvuze bitewe n'impamvu kandi ari impamvu tukivuze kuko tutari twakivuze se hari impamvu tukivuze si ngombwa guha Aline ariko nawe niba ubona Aline atabonetse nawe wa musoko kuko bari ni harahazwe nokuri si ngombwa ngo uje kuvuga ati twara kukora na buhanga ngo nawe uje ko bari no higire mbese wabo eh nawe ni mana guhita ke wigerereyo cyane musengane nwa ngisubiye mu ngi wanje rero turabashimiye cyane reka dusabe Aline adusoreze n'isengesho kadusenge mana yacu uri imana nziza uri mwiza ubere mwiza bagutegereje izina ryawe rihabwa icubahiro waravuze ngo yemwe abarushe n'abaremerewe tugusangura turuhura ravuga ngo yemwe abafite inyota n'inzara ngo tuze tunywe ku mazi meza y'ubugingo natwe twaje kunywa kuri aya mazi uwiteka ya mazi abasha gukira inyota muririmbye aravuga ngo tugufite ngo kera bakwiringiraga bari mu mahoro ngo iyo babaga bagufite nago bifuza gundi murengezi tugufite ntago twakenera umuganga wasuka tuvura tugufite nago twakenera umucamanza wazuka dukira imanza tugufite nago twakenera utuvuganira mana nyagora ku ngoma wazuka tuvuganira nk'imana nyemerera uwiteka bibiri arambwiye ngo nituba muri wa magambo yacu akagoma mwene ngo tugusabe icyo dushaka tuzagihabwa natwe turagusabye nunyemerere wumve gusaba kwa kizina ryawe rihabwa icubahiro komeza udushyigikire wende ingabo nto nini nuragurukire kudutabara mana ushingura icumu umunagara wimira batugenza mu izina rya Yesu Kristo komeza udushyigikire cyane wagura imbago z'abakobwa wagura imbago z'ababyeyi wagura imbago z'abagabo wagura imbago za buri mwe wese uwiteka aya maboko y'abanyegiputa batutsikamishaga erega mana iyo uri hejuru y'amaboko wowe uri imana itesha agaciro uri imana irwanuruza imigambi mibi hari imigambi mibi waturwaniriza rerambwiye ngo ubwo umwami imana azantabara nico gituma ntamwara ngo nico gituma nkomera nkamera nk'urutare dukomeze kukuri imana urakoze kuri imana ijya yumva gusenga mu izina rya Yesu Kristo Amen.